icyubahiro n'amashimwe bigarukire umwami Imana. Ndanezerewe cyane kuba duteraniye hano turi benshi kuri uyu mugoroba. Ntabwo wenda mwari mwiteze yuko mumbona hano, ariko ibintu iteka ntabwo bigenda nk'uko tubiteganya cyangwa se tubyibwira. Ndashimira cyane umwami Imana ku ngingo nyinshi kubw'urugendo mperukamo. Ntabwo umuntu yabirondora kandi ntawe ushobora kubisobanukirwa. Igisabwa ni ukuba warabashije kubibona bigusohoreraho. Ntabwo cyari ikibwirizwa gusa, nagize umugabane mu minsi ine muri icyo giterane. Cyarimo abantu barenga 400, cyarimo amadini arenga 460, amadini arenga 460. Ibyo bigereranywa n'urugunge rw'amadini cyangwa se n'urugunge rw'isi yose rw'amadini. Rwari uruvange ku buryo ntawe ugeze kurwumva cyangwa se ruvugwa mu buzima, ariko icyiza kandi cyakoraga ku mutima ariko kitari cyiza cyane nuko nari maze kuhagera, maze kwinjira mu cyumba cyanjye. Sinzi niba hari amasaha 2 cyangwa 3 yarangiye, nuko umuntu yaraje ansanga arambwira ngo ni wowe Edouard Frank. Muzi icyakurikiyeho nyuma mu nteruro ye yaravuze ngo William Branham ngo ni umuhanuzi w'ikinyoma. Nuko ibyanshyikiye muri iyo minsi 3, iyo minsi 3 koko iremereye mu rugamba no mu bintu byanshyikiye ntawabyibaza, ariko nahavuye nshimira Imana cyane kandi nezerewe cyane, kandi namenye neza nuzuye amashimwe, menya neza ibyo Imana yavuze inyuze muri Yohana. Uw'Imana aratwumva nk'uko byanditswe muri Yohana 4:6. Ijwi ry'Imana ni ijwi ry'ijambo ryayo, kandi umuntu wese uvuguruza ijambo ry'Imana aba avuguruje Imana, uwo yaba ari we wese. Umwe muri bo yaravuze ngo yewe mugabo, ngo mbwira ngo ni ryari. Uwo naramubwiye ntimbwira ngo ni ryari cyangwa ni hehe wahindukiriye Imana. Sinibwira yuko wigeze uhindukira Imana, niko nabwiye umwe muri abo bantu. Icyari giteye amatsiko n'ingingo n'umutwe w'ikiganiro koko wankuruye, wari ufite imitwe 2. Ngo ngo abakristo bizera Bibiliya niwo wari umutwe wa mbere, niwo wari umutwe wa mbere w'ikiganiro. Undi mutwe w'ikiganiro ngo kubera ijambo ry'Imana no kubera guhamya Yesu, uwo ni wari umutwe wa 2 w'ikiganiro. Nasomye uwo mutumiro ndavuga nti uri muri Florida, nuko genda urebe aho hantu aho bohereza ibyogajuru ku kwezi ahitwa Cap Canaveral. Nari kwishimira guhindura abari aho bose nkabahindura ibyogajuru abohereza ku kwezi, kuko iyo mashini yohereza yari hafi mu birometero 15. nuko nayo nayibonye, ariko byari ibintu koko bitumvikana. Umuntu wanyegereye akaza asanga akomoka muri Autrichia, umunyamakuru w'ishyirahamwe ry'ivugabutumwa ryo mu Budage, utuye mu Budage, wari ufite amakuru menshi, niko yibwiraga ko azi byinshi. Nuko namubashije mu kinyabupfura koko mbere yuko ugira ibyo wibwira, ese wari wasoma ikibwirizwa na kimwe cya William Branham? Ati hoya, ati ntabwo mbikeneye, niko yashubije. Ibyo numvise birampagije, nuko nazamuye intugu gusa nta kindi. Ushobora kwibaza rero yuko iteka ntuza kenshi gusa igihe ryari imbere, akenshi kuko ibiganiro biba bikaze cyane, ariko ibyo ntacyo bimaze namba. Umuntu
utaramenye igihe cyo kugendererwamo n'Imana hashingiwe ku ijambo ryasezeranijwe, kandi ku bw'ibyo akaba adashobora kumva no kwemera intumwa zatumwe n'Imana, uwo rero aba yanyuze ku ruhande rw'ibyo Imana irimo gukora, nyamara avuza impanda n'ingoma. Imana ifite umugambi wayo, kandi byose bisohora nk'uko umugambi Imana uri, kandi nk'uko yabivuze nashimiye Imana cyane cyane mu gihe cyo kugenda. Cyabaye igihe cyiza cyane muri iyo minsi ine ubwo nahavaga. Icyo cyabaye igihe cyiza cyane ubwo nahavaga, noneho nabashije kubakwa cyane. Twumvise ibyo abo bigisha, abantu bo mu mashyirahamwe y'amadini yose n'ayigenga babashaga kwerekana. Ibyo bintu byombi byabashije gushyirwa imbere cyane. Munyumve neza, ibintu bibiri byashyizwe imbere gusumba ibindi byose. Icya mbere ngo ikigatolika kidafite umugayo n'urwunge rw'amadini, ngo urwunge rw'amadini ngo ruzira umugayo, n'icyo bashyize imbere nacyo ni igikomuniste mu buryo koko bukabije cyane bushoboka. Ntabwo umuntu yaba atomwikomo, kuko nta byinshi bazi kuri ibyo. Ariko ku birebana no kubwirizwa kw'ijambo, nabwiye uwo muyobozi n'umwungirije uwo mugoroba wa nyuma, ndababwira numvise amagambo menshi y'abantu, ariko ijambo ry'Imana ntabwo ryabwirijwe hano. Mu buryo koko bw'amatsiko, nari nzi neza yuko ari abantu bari bafite abantu bize, bafite integuro mu makaye bandikamo, bakurikiza gahunda n'imigenzereze ndetse n'uburyo ki bagomba koko kubikora. Ndabizi kuva kera, kandi abo bantu barimo gusoma interuro ku yindi z'ibyo bateguye, badashobora kuvuga umunota n'umwe mu buryo bw'umudendezo, badashobora kuvuga mu buryo bw'umudendezo n'umunota n'umwe, ahubwo bashishikariye guhinduza impapuro koko z'iryo kaye, urupapuro ku rundi, bakomeza gusoma. Umunsi umwe yaribeshye ku rupapuro, avuga ati munyihanganire, ngomba kubona urupapuro nyarwo. Arakomeza gusoma. Nuko naribwiye ni Imana ishimwe cyane kubwa mwene data Schmidt na mwene data Rus, nabo bene data bose kubw'ubuntu bw'Imana babwiriza hano ijambo ry'Umwami Imana. Ndababwiza ukuri koko, byari ngombwa iteka yuko umuntu asunika, byabaga ngombwa yuko umwe asunika undi, kuko abantu barasinziraga mu buryo bukurikiranye basinzira, kuko nta kintu cyarimo kuba abantu bari gusinzira no bakabakangura. Kuri jyewe byari ibinyubaka cyane, nta muntu umwe nabisobanurira, ariko nta muntu uzongera kumbona aho ngaho. Mu gihe nariho Cap Carnaval, nahuye n'umuntu nawe wakomoka mu Budage, wavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wigisha teolojiya. Ubwo yumvise ibyo nizeraga, ntabwo byamubujije nawe kunsaba yuko tugirana ikiganiro. Ntabwo ndumva umuntu ufite imvugo ikaze cyane mu buzima bwanjye. Mu buryo butunguranye yazamuye ijwi n'imbaraga nyinshi mu Cyongereza. Muzi ko mu Cyongereza babwirana nta kinyabupfura cyinshi, hamwe ngo ngaho mbwira ngo yego cyangwa oya, mbese ngo wizera ngo yuko Imana ngo y'ubutatu ngo iriho, ngo kuva mu iteka ryose, ngo irimo abantu batatu, ngo abapersona batatu, ngo babana mu buryo bwigenga umwe ku wundi, cyangwa se ntubyizera ngo vuga yego cyangwa oya. Mana yanjye, nari ntarumva na rimwe imvugo nk'iyo ndende kuri iyo ngingo. Hari abantu
batari abanyabwenge nk'uwo muntu kandi batari bafite ururimi rutyaye cyane. Abo bantu bagerageje kugorora imvugo yabo kuko bayivuga neza. Hariho abantu babikora koko nk'agapfunyika bafite, bakagerageza koko kuyipfunyika nuko bakagira bapfukura bafungura kimwe na kimwe, ariko kuri uwo muntu we ntabwo yishushanyije, yabisohoye nk'imbunda irasa. Ntabwo nashakaga gufasha uwo muntu kuko nari nzi umwuka wamuvugishaga uwo ari we kandi namukundaga mu buryo runaka. Ntabwo nari kumutaho umwikomo. Nimwumve, ese umuntu yacyaha koko impumyi kuko ari impumyi? Ese ushobora kuvuga ngo wampumyi we? Oya, ntabwo bishoboka. Ibyo ntabwo bikorwa. Nta wacyaha impumyi ngo ayituke. Oya, ndibwira ko byanditswe mu ndagano ya kera yuko umuntu adakwiye gucyaha impumyi cyangwa ngo ayirohe. Ntabwo nari kubikora. Nk'uko yari amaze kuvuga ibintu mu buryo koko butaziguye, nagize umwanya wo gutekereza nuko ndamubwira ni mbere y'uko mvuga yego cyangwa oya, ndashaka kuvuga mu buryo burambuye ibintu bimwe na bimwe kugira ngo umenye icyatumye mvuga yego cyangwa oya. Hanyuma icyo kintu kiyongera kuko nk'imvura nyinshi igwa. Kugira kubwo kubivuga mu ncamake namubajije gusa ni ese wizera umubatizo muri Bibiliya? Nk'uko nabivuze, cyari ikiganiro cyitirirwa ngo abizera b'abakristo bizera Bibiliya. Nuko namubajije ese wizera umubatizo muri Bibiliya? Nari ntararangiza no kugira icyo mvuga mu izina ry'Umwami Yesu, nuko icyo kintu gihera ko kirasukwa. Avuga ngo ese uravuga ngo ukwibizwa mu mazi kw'abizeye? Ndavuga nibyo, ndavuga ukwibizwa mu mazi kw'abizeye. Nta nubwo yizeraga ibyo, yizeraga yuko hari udutonyanga dutatu tugomba gushyirwa ku bantu ngo bakizwe. Nibyo nari nzi inshuro ebyiri cyangwa eshatu, kuko namenye inshuro ebyiri cyangwa eshatu yuko igihe cyageze. Mbivuze mu ncamake icyo kintu kandi ntimukizere. Avuga mu buryo butunguranye ngo nuko rero ububanza Luteri na Calvin ibyo bakoze bakigisha. Ndamusubiza ntoya kandi oya, ariko aho byari intangiriro y'ubugororozi, ntabwo byari iherezo. Aho niho byatangiriye kandi tugomba gusubira ku itangiriro. Naramubwiye inshuti yanjye, unirutanaho umwikomo, ndashaka kukubwira ibikurikira. Ntabwo ngarukira kuri Luteri na Calvin, ahubwo ndakomeza nkagera kuri Pawulo, nkagera kuri Petero, nkageza ku mwami wanjye. Amina. Ntushobora kwibaza ibyakurikiyeho. Yarambwiye ati ngo nuko uhita rero Umudage? Nanjye namushubije mu gutangira ndi umwana w'Imana, nuko byakurikiraho nkaba mfite pasiporo y'Ikidage. Niba bitagushimishije niko nta kundi. Akenshi njya ngira amagambo akwiriye mwe kwisuzugura. Uko byamera kose ntabwo wabasha gufasha abantu mwene nk'abo ngabo. Ntibishoboka. Nuko hanyuma twinjiye mu buryo bwimbitse mu kiganiro cyacu ku Mana no mu matizo, nuko twabashije guhagarika kuko ibyo nta mumaro byari bifite. Nta bwibone, dushobora kuvuga ukuri. Nukuri bari impumyi zikabije, nuko ijambo rimwe gusa niryo risohora ngo mureke impumyi ziyobore izindi mpumyi zose zizagwa mu rwobo. Ni ibintu bitumvikana. Ntabwo nahwemye gusubiramo no kwibuka ijambo ryo mu Byahishuwe 13:8 yuko isi yose izashukwa usibye abo amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe isi itararemwa. Abandi bose harimo n'amadini atukana ndetse arwanya uruguge rw'amadini. Ese wakirukana Satani ukoresha Belzebuli cyangwa se Belzebulu koko ukamwirukanisha Satani? Ntibishoboka. Ibyo ni ibintu bitandukanye, ariko ni amashami
n'amashami iburyo n'ibumoso ku giti, nuko buri wese agashaka kuba papa, akaba ari we ufite ubutware. Ikintu kimwe cyari gisobanutse kuri bo, nuko umwanya wacu, ubuturo bwacu nta hantu buri mu idini iryo ari ryo ryose, nta mwanya dufitemo. Nimwibaze iyo uwo mutwe ngo kubera ijambo ry'Imana, kandi ngo no kubera mu guhamya kwa Yesu. Nta kintu natekereje usibye ku byanditswe mu Byahishuwe, ndibwira yuko ari mu Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 9. Yohana yari yarahungiye mu kirwa cy'i Patimosi kubera ijambo ry'Imana no kubera guhamya kwa Yesu Kristo. Ariko aho iwabo yari umutwe w'ikiganiro gusa, ijambo ry'Imana ntabwo ryari rihari, ryari politike gusa bavugaga. kandi ku nshuro ya mbere numvise koko mpuje uburyo ki politike yari mu iteraniro byarimo abantu barenga 1000. byari ibintu bitumvikana. Hagomba kuba hari abantu biteguye kandi bafite umwete wo kuvuga ukuri. Kubera yuko mvuze kuri iyo ngingo, ibyo byankoze ku mutima cyane, byambwiye ibintu byinshi cyane. Reagan yari yavuze ngo, namwumvise abyivugira n'akanwa ke ubwanjye, yaravuze ngo igihe ngo abantu bahagaritse kuvuga ukuri nako ntikongera kubaho. Nuko naribwiye umutima wanjye, yaba umuntu ashobora kugarura ibyo kubabwiriza igihe bahagaritse kubwiriza ukuri ntabwo kongera kubaho. Nuko naribwiye umwami wanjye, umfashe kugira ngo mbwirize ukuri kandi mfite imbaraga nyinshi cyane. Aleluya. Ntimushobora kwibaza uburyo ki politike uyu munsi irimo kujya imbere cyane, igashaka kuruta ukubwirizwa k'ubutumwa bwiza ku mpimbi zose z'ababwirizwa, kuva muri Afurika y'Epfo ukagera mu majyaruguru y'isi, ukajya iburasirazuba n'iburengerazuba. uyu munsi mbivuze kugira ngo mbahe imbonerahamwe no kubera munsi y'izuba. ni ibintu bitumvikana, kandi abantu barazimiye kandi bibwira yuko bafite ubwenge imbere y'amaso y'Imana. n'ubupfu bukabije, nta kindi. igihe ibyo byanditswe bibiri byasomwe, ndashaka kugaruka mu ncamake kuri byo. umutima wanjye watangiye koko gukubita cyane. umutima wanjye ujya ukubita cyane wifuza ijambo ry'Imana. muri Zaburi ya 78 umurongo wa mbere twasomye ngo, ubwoko bwanjye ngo mwumve amategeko yanjye, nimutegere amatwi amagambo yo mu kanwa kanjye. Zaburi ya 78 umurongo wa mbere. umuntu ntazabeshwaho n'umutima gusa, ahubwo azabeshwaho n'ijambo ryose rivugirwa mu kanwa k'Imana, uko byanditswe muri Matayo 4:4. kandi ijambo rye uyu munsi ni iry'ukuri, ni rizima, kandi niritanzwe nk'ako kanya. kandi ibyo niko ibyo byabaye umunsi yarivugaga. niba rihinduye rizima muri twe kubw'umwuka w'Imana, rigahishurwa. Amen. Murongo wa mbere igice cya kabiri cyawo, ngo mutegere amatwi amagambo yo mu kanwa kanjye, mwe gutega amatwi isobanuro z'abantu cyangwa se abicaye mu ntebe ya Mose, wenda no mu ntebe y'intumwa, batazi yuko ibyo bigishije, batazi ibyo bigisha. ariko hano ni ko umwami Imana avuga ngo mutegere amatwi amagambo yo mu kanwa kanjye. mu rwa kabiri ngo ndabumbura akanwa kanjye mbacire imigani, ndavuga amagambo aruhije ya kera. nasomye icyanditswe cyo muri Matayo 13 aho umwami Imana yigishije kuko iyo migani 7 ikurikiranye. hano ku murongo wa 34 Matayo 13:34 ngo Yesu abwira abo bantu benshi
mu migani kandi ntiyavugana nabo atabaciriye umugani. 35 kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi bisohore ngo nzabumbura akanwa kanjye nce imigani, nzavuga amagambo yahishwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Amen. Icyo ni ikintu gihebuje cyane. Icyo nicyo cy'igiciro cyane kuri twe aha hantu. Uguhuzwa hagati y'indagano ya kera n'indagano nshya, yaba ku mwami wacu n'intumwa, bose bagarutse ku ijambo ry'Imana. Icyo gitekerezo nacyo ni cy'ingenzi cyane. Zaburi ya 78:3 ngo ibyo twumvise kandi ibyo tuzi n'ibyo ba data basogokuruza batubwiye ngo ntituzabihisha abuzukuruza babo. Tubwire ab'igihe kizaza ishimwe ry'Uwiteka n'imbaraga ze n'imirimo itangaza yakoze. Nibyo umuntu yakongera gusoma Zaburi yose n'ibikubiyemo bifite imbaraga nyinshi cyane. Uko ni nako biri kuri Zaburi ya 92. Hano dufite ikigereranyo muri Zaburi ya 92, murayizi. Mwindata Rusi ese yari Zaburi ya 92? Oya, ni ya 91. Reba neza, ishobora kuba atariyo. Ese umurongo wari uwuhe? Uvuga ngo nta cyago kizagushyikira. Umurongo wa 10 wa Zaburi ya 91, umurongo wa 10 ngo nuko nta kibi kizakubaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Nuko iravuga ku murongo wa 11 kuko azategekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Murabibona hano ko guhuzwa kombi ibyanditswe kuko bibangikanye, kuko na Matayo 4 na Luka 10 ibyanditswe bihuye na Matayo 4 na Luka 10. Mureke mbisomye muri Matayo igice cya 4 kugira ngo shimangire ingingo ifite umwihariko. Matayo igice cya 4. Hano dufite kuko ibirondorwa ku kugeragezwa k'umwami wacu haravugwa. Ibyo umuntu ashobora gusoma ahereye ku murongo wa mbere. Muzi yuko njya nifuza gusoma bike cyane kuko mwese mufite Bibiliya zanyu kandi mushobora kubyisomera. Hano haranditswe ku murongo wa 5, Matayo 4 umurongo wa 5. Ngo maze umwanzi amujyana mu murwa wera, amuhagarika ku gasongero k'urusengero, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo azagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ibirenge ku ibuye. Yemwe na Satani yashoboye gufata ijambo ry'Imana arishyira mu kanwa ke kugira ngo agerageze umwami Imana. Yakuye ijambo mu mwanya waryo. Nibubereke uburyo ki byagenze. Igihe ndimo kugenda bishoboka yuko nabasha gusitara n'ikirenge cyanjye ahantu runaka. Ibyo bishyikira abantu bose, kuba umuntu yatsikira akanyerera akagwa arimo kugenda. Ariko igihe nakwijugunya ahantu ndi ku gisenge hejuru nkijugunya hasi, aho ntabwo bashobora gusitara n'ikirenge cyanjye ku ibuye riri ahantu runaka, ahubwo bashobora kumenagurika umutwe mu gihe nguye hasi. Murabibona, Satani yabashije gushobora kuza imbere y'umwami wacu no kumugerageresha ibyo.
ese umuntu akwiye gutangara uyu munsi yuko intumwa ze nazo zafata ibyanditswe byera bakavuga ngo haranditswe ni ukuri, ariko ibyanditswe bigomba kuko gukoreshwa mu buryo nyabwo, kandi ntabwo bigomba gukoreshwa kubwo kugerageza umwami Imana. Ese niko biri ijambo ry'umwami Imana, Imana yacu ntabwo rigomba gukoreshwa kugira ngo ritange ugushidikanya ku byo Imana yavuze, cyangwa se ngo rikoreshwe kubwo kumugerageza. Ibyanditswe byera biravuga ngo Imana ntishobora kugeragezwa, kandi nta muntu igerageza. Nyamara umwami yari yambaye umubiri w'inyama, nuko ikigeragezo cyaje kuri we mu buryo bwo ku isi kandi bwa muntu. Mwumve ibikurikiraho. Igisubizo yatanze akagiha Satani, ntabwo yagitanze nk'umuhanuzi cyangwa se nk'umwana w'umuntu. Ndabasomera igisubizo cye. Igisubizo icyo umwami Imana yatanze ku murongo wa 7 muri Matayo 4. Yesu aramusubiza ati, kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Amen. Ninde se wageragejwe? Ega, ese Yesu Kristo yari nde? Murayibona? Umwami Imana yahishuwe yambaye umubiri wa muntu. Haleluya. Ariko hano umwami wacu, kandi Imana yamenyesheje Satani yuko nubwo yaba yambaye ishusho y'umwana nk'umuntu, niko yari ari mu buryo bw'umwuka, niwe umwami Imana. Nuko aramubwira ati, ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Nubwo yari yambaye umubiri, yari mu buryo bw'umwuka, yari umwami Imana. Aramubwira ati, ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Nuko yaragiye, kandi nzabyandikaho, wenda nandikira uwo muyobozi w'iryo shyirahamwe, rya kidini. Murongo wa 8 haravuga ngo umwanzi arongera amujyana ku mpinga y'umusozi muremure cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo. Ntabwo ari ubwami nk'uko uwo muyobozi abyibwira, ariko hano haranditswe ngo amwereka ngo ubwami bwose bwo mu isi, harimo n'ibirenge byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibyo bigomba kubwirwa abantu kugira ngo bareke politike zabo z'iyobokamana. Hagomba kubareka bakagenda. Cyanditswe kirakomeza hano ku murongo wa 8 ngo amwereka ubwami bwose bwo ku isi n'ubwiza bwabo. Umurongo wa 9 aramubwira ati, biriya byose ndabiguha numpfukamira ukandamya. Aho rero byari birangiye. Aho byari birangiye, nuko aho haranditswe gusa ngo Yesu aramusubiza ku murongo wa 10 ngo mvi imbere Satani, kuko handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe, abe ariyo yonyine ukorera. Haleluya. Amen. Nuko Satani arahunga. Murongo wa 11. Umwami Imana nashimwe ahimbazwe. Igihe cyari kigeze, nuko Satani aribwira ngo umwami Imana yari yambaye umubiri, ngo reka ndebe uburyo ki ushobora kumugeraho. Ariko ku iherezo yamenye yuko umwami wacu yagombaga kuza yambaye umubiri kugira ngo ahinduke umuntu upfa, ariko atari kugira ngo agume mu bwami bw'abapfu nk'uwapfuye, ariko kugira ngo amanuke mu mwuka, afungure imiryango ya gereza, azure abapfuye ku munsi wa 3, ndetse hamwe n'abera benshi, nk'uko byanditswe muri Matayo 27 umurongo wa 51. Satani ntabwo azi byose. Sinzi niba ibyo mubisobanukiwe, ariko hariho umwe gusa uzi byose kandi ushobora byose, n'Imana nta wundi wabishobora. Amen.
nta bantu babiri bazi byose cyangwa se bashobora byose. Hariho Imana imwe ishobora byose kandi Imana imwe izi byose, nta bandi bariho. Satani ntago azi byinshi ku bw'iteka ryose, ntago azi byose, naho ubundi yaba ari uzi byose kandi ibyo ntibishoboka. Twe twibagirwe ko Satani ubwe nawe ari ikiremwa. Satani ni ikiremwa gusa. Kuba yarabaye mubi akaba agoreka ibintu, ariko igihe kizagera aho we n'abayoboke be bose n'abamukurikira bose bazajugunywa mu muriro ugurumana, nuko ntabwo tuzongera kumva havugwa ibyabo, nta nubwo tuzongera kubabona. Amen. Amagambo twasomye hano Zaburi twaba twabikuyemo yari amagambo ahebuje cyane. Munyemerere nongere gusoma umurongo wo muri Zaburi ya 92, umurongo wa 2 wa Zaburi ya 92. Ngo ni byiza gushima Uwiteka no kuririmba izina ryawe rishimwe, ngo isumba byose. Iyo ni inshingano yacu n'umurimo wacu, uwo ni umwihariko wacu, guhimbaza Umwami Imana no gushimira isumba byose kubyo yakoze byose. Akenshi njya mvuga hano n'ahandi abafite guhishurirwa kwa Yesu Kristo bonyine nibo bazamenya Antikristo uwo ari we. Ntabwo nshaka gutinda cyane kuri ibyo bintu byose kuko byaba ari ugutakaza umwanya, ariko abantu bagendera mu mwijima batazi iyo bagana, keretse abo Imana yihishuriye, abo bamurikiwe n'umucyo w'ijambo. Kandi nk'uko Zaburi 119 umurongo wa 105, ijambo ryawe ritabaza rimurikira ibirenge byanjye ndetse n'umucyo umurikira mu nzira. Ntabwo ari inyuguti ipfuye abantu bisobanura nk'uko bashatse mu buryo bwose, ariko ijambo ryahumetswe n'umwuka rigahishurwa n'umwuka. Haleluya. Nanone ikindi gitekerezo, uwo mwana w'umusore wagombaga koko gutanga ikigereranyo cye, yarondeye mwenda Tabranamu amushyiraho ibintu byose koko bivugwa hano ku isi. Ntabwo ayo magambo umuntu yabasha kuyatanga, ndetse n'imvugo yose yakoreshejwe. Yabashije kuvuga ku ngingo yo kugwa, ambaza akoresha imvugo zimwe na zimwe, ambaza niba nizera ibyo. Nuko nabwiye amagambo makeya uwo muntu mbere yo gukomeza, nuko ntabwo yabashije gusubiza. Hariho abantu bibwira yuko ari abanyabwenge ubwabo. Naramubajije nti nyereka icyanditswe mu ndagano ya kera cyangwa indagano nshya aho Adamu avugwamo nka se wa Kayini mu rutonde koko rw'urubyaro. Yereka icyanditswe na kimwe aho Kayini ku nshuro n'imwe yaba yitwa umwana wa Adamu, hanyereke. Nyamara yitwaga kariwe mfura. Kuki se atagaragara koko mu rutonde rw'urubyaro, haba mu ndagano ya kera cyangwa se indagano nshya? Yarandebye arambwira ngo ntabwo nigeze mbitekerezaho. Namusubije nti nuko rero igihe kirageze ngo ubikore. Abantu ntabwo bazi ikintu na kimwe koko, basoma ibitabo bishaje bimaze imyaka magana, byabashije gusubirwamo inshuro nyinshi, kandi bose bafashe ibya kera bongeraho insobanuro bwite zabo, nuko barongera barandika. Muri twe dushimira Imana kubw'uko twagarutse ku gitabo cya kera kitigeze gikenera kongerwaho ikintu na kimwe kidasaza, kitigeze kita agaciro na mba, gihora kigezweho, gifite ibigezweho. Imana ishimwe cyane. Ndanezerewe cyane kubw'iyi minsi 3 niba nabivuga ntyo. Umunsi umwe rwari urugendo rwo kugenda, undi munsi ari uwo kugaruka. Nuko iyo minsi 3 nibyo, iyo minsi koko yaramfashije cyane. Nzi neza iyo migenzereze, nzi neza n'amagambo bakoresha,
muzi igihe umuntu ashaka gutera ikintu ugomba kumenya imigenzereze y'umwanzi. Ese mwarabyumvise mwenze Taburo n'amabivuga igihe akiri umusore yajyaga akora umukino w'amakofi, yakinaga umukino w'amakofi, yatsinze ndetse n'imikino imwe n'imwe. Nuko aravuga ngo umuteramakofi igihe arimo kwitoza agomba kwitoza kuko yigereranya n'umwanzi we, kandi n'umutoza agomba kumenya niba umwanzi akoresha ukumoso cyangwa ukuryo, n'uburyo ki naho ajya kubita kenshi, n'uburyo ki ajya atera ibipfunsi n'ibindi. Nuko aravuga ati ni nako bimeze ku muntu w'Imana winjiye kuko mu nzu yo guteramo amakofi, agomba kurwana, agomba kumenya imigenzereze y'umwanzi kugira ngo amurwanye mu buryo bukwiriye. Imana yacu izadufasha muri ibyo. Narakomejwe cyane kubwo kumenya yuko Imana itugomba, munyihanganire kuba nabivuga ntyo, Imana itugomba ubwishyurirwa kw'imbaraga zayo n'imbaraga kuko zo kunesha kwayo Imana yabisezeranije. Kandi ku iherezo izahabwa icyubahiro hagati y'ubwoko bwayo, hagati y'abiringirwa bitondeye indagano yayo iyo yagiranye nabo kandi bagiranye nawe. Imana ifite ubwoko ku isi budapfukamira Bayali cyangwa se imikorere ya Bayali, ariko bushimira umwami Imana umwe mu izina ryera ry'igiciro rya Yesu Kristo. Hamwe n'icyo dushaka ubu gukorera hamwe, ariko amasengesho magufi kandi y'ukuri azira uburyarya. Mwami Imana, umutima wanjye wose ndagushimiye, nuzuye amashimwe menshi kuko gusumba ibihe byose byabayeho, kubw'ibintu bikomeye ibyo wadukoreyemo. Waratwishyuriye, waduhishuriye ubuntu bwawe, ijambo ryawe, izina ryawe. Turagushimiye cyane, kandi ntabwo tureba abandi tubasuzugura, ahubwo ndagusaba ikintu kimwe, urebane imbabazi ubwoko bwawe bwahindutse imbohe muri izo gereza zose. Umunsi uzagere aho umwuka w'Imana, umwami Imana azaza hejuru yacu kugira ngo tubashe kubwiriza umudendezo ababoshye, kandi tubashe kumvwa imbere y'Imana n'imbere y'abantu, kugira ngo tubazanire ukuri, tugirize ijambo ry'Imana mu kuri kose. Haleluya. Turagushimiye kubwo gutumwa k'umugaragu wawe n'umuhanuzi William Mario Branham, uwo twemeye na Mose na Aburahamu na Eliya na Pawulo na Petero, kuko kubw'umwuka umwe baravuze kandi barandika. Ushimwe kandi uhimbazwe, izina ryawe rishimwe kandi uhimbazwe. Nutwereke mu maso hawe, uyashyire hejuru yacu, uturebe kandi tugirire imbabazi kubera izina ryawe. Mwami Imana, wibuke n'abarwayi. Turibuka muri data Vogt na mushiki wacu Moslash, bari mu bitaro mu buryo butunguranye. Cyo kimwe n'abo bose basabye ko tubibuka amasengesho. Haleluya. Tukuzaniye nanone ibyifuzo byo gusengerwa bitari byavuzweho. Mwami Imana, ntabwo twakwihanganira ibyo igihe kirekire, bigomba guhinduka. Tugomba gusohoka tukava mu ruhuri rw'abumva, tukazamuka ku ruhimbi, kugira ngo ijambo ryawe ribwirizwe mu izina ryawe. Wowe wenyine uzatubera Imana n'umwami Imana, icyubahiro kikugarukire. Uzi ibihe, uzi n'isaha. None dore turi hano, turakwiguriye
Oui, par nibyo ton nom, tu as kubw'izina rendu ryawe glorieuse ta ijambo ryawe parole. rihesheje icyubahiro Et ton kandi izina nom, ryawe par ta parole. rihabwa icyubahiro kubw'ijambo ryawe. Tout est élevé byose byashyizwe hejuru illuminé biramurika par la lumière céleste. kubw'umucyo wo mu ijuru. Merci pour ça. Urakoze cyane kubw'ibyo. Je remercie pour mes Ndagushimiye frères kubwa bene bien-aimés data bakundwa en ce lieu aha hantu qui proclament ta babwiriza parole. ijambo ryawe mu kwiringirwa kose. Oh uwo Seigneur, sans Mana récompense nta terrestre, ngororano yo ku isi babona. Seigneur Mwami Mana bien-aimé, mukundwa, que leur récompense nuko ingororano yabo ibe nyinshi cyane mu Bénis, ijuru. frère, Umugisha muri data Rusi, muri data Schmidt, bénis tous nos frères umugisha bene bien-aimés, data bakundwa bose, bénis umugisha twese comme assemblée, nk'iteraniro, bénis ton umugisha peuple, ubwoko bwawe mu Burayi hose, bénis la umugisha Uburusiya, umugisha kugera ku mpera z'isi. à toi le wowe Dieu Imana ushobora byose, soit la uhimbazwe kandi ushimwe. Mwami Seigneur, Imana, nous te prions turagusabye aussi, nanone Dieu, o Mana d'accorder ta grâce mutugirire ubuntu pour la conférence qui se kubw'iki tiendra giterane prochainement kizabera i Nairobi ubutaha, laquelle plus de 3000 icyo abantu barenga ibihumbi bitatu bazazamo, afin que tu kugira ngo accordes ta grâce. utange ubuntu bwawe kubwo kubwirizwa k'ukuri. o Mana, Sois remercié ushimwe pour tout. ku bwa byose Dans mu izina ryera nom de rya Yesu Kristo. Amen. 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 Amen.